Umukazana azaza naramurebye igihe cyose yaharamye hano, naramubonye muri iyi minsi 2. Umukazana uramuka yireba, niyaza ngo yandurure ngo akure ibintu biri impande yanjye, dore ibyo byose. Noneho ko mbona muzehe aramutse cyane. Mwaramutse muzehe. Muraho, muraho. Muraho. Aho se wa mwana we, n'iri zuba rimeze nabi pe, izuba ryanshanyeho. Ndabibona koko. Izuba ndabona riri kumena imbwa agahanga pe. Ngo riragira iki? Riri kumena imbwa agahanga muzehe. Ntabyo ubona? Ariko uyu mwari bibaho riramena imbwa agahanga? Ngewe ndi imbwa naruha naruha, ariko muko riramena imbwa agahanga. Riramena imbwa agahanga, none se icyo mvuze. Aha uraba ubibona ye muko, urabona imbwa iyo ari ahubwo rirasubiza imbwa akazi wayo. Iri zuba rirasubiza imbwa akazi wayo, imbwa akazi kajya iwayo. Ngewe ntabwo mbyemera, umuhungu wanjye naza turabisubiramo. Dore umukobwa hano. Kuba Ese muzehe imbwa nakubona? riramena imbwa agahanga n'icyo wabigize. Ndebera, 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 urajya iwanyu, ahubwo urasubira iwanyu wa mbwa akazi, imbwa, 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 imbwa. Yego ko mana muzehe. Imbwa agahanga, ndagutorera abantu, ntabwo ururaramo, ntabwo ururaramo. Muhungu wanjye naramubyaye ndamukuza, ntiyigeze anuka gutya. Weho weho unuke gutya sinzi gusa ntabwo ururaramo, ndagutorera abantu, urabureba. None umenya muzehe arakaye. Noneho banza murakaje pe. Aha. Ariko nta kibazo. Nagenda bivuga. Anisubirire mu nzu. Ewe kanicara, ariko naza ndamureka, ndamubwira muhungu wanjye, ndamubwira pe, ndamubwira kanicara. Abakobwa b'iki gihe we, kuva nabaho nibwo nabona umukazana nk'uyu, umukazana n'uw'i Rwanda koko. Ese ndasanga madamu yatetera, inzara mfite, inzara mfite ndayibitura kabisa. Madamu ari mukomere papa. Ntabwo nirwa n'ibigukira. Uyu mugore wazanye hano ko ari kabutindi, ewe dore umukazana, umuntu unutse ngo ndimbwa. Agututse. Ndimbwa ngana gutya koko? Mwana wanjye narakubyaye, nakurera, nakurihira amashuri, ukivuga wajya kuzana ukazana iriya ngo ndimbwa. Agututse ngo urimbwa? Yarabinutse pe, izuba riva. Chéri wanjye ko ntabimuziho koko. Arabinutse, ahubwo nadataha sinzi, rirarema, rirarema. Genda ubwirira abaturanyi baze, baze tubijyemo, tubijyemo, ntabwo Ndagukunda amuvamo. nk'uko Yezu akunda Imana rwose, njye rwose nisanga koko yabikoze. Narwaye n'ingoro uriya mukazana, mw'abantu, mw'abantu, dore umukazana. Ihangane papa, ndabigukorera uko ubishaka ku izina rwose. Genda. Mfukame imbere ye rwose. Jya guhamagara Ruhoho, uhamagare na Rwakabije na Rwarugira, bose baze, baze tubisubiremo. Naho ntabwo ruraramo, ntabwo ruraramo. Sekidende, Kidende, bwa mbere mbonye warakaye, aho ni amahoro mu buzima nabera, ni ubwa mbere nkubonye. Byagenze bite? Wahora, wahora wa munyarwanda, aragenze. Ndabona kuva nabaho, nabaho nari ingoma nyinshi, ariko uyu mukazana uri hano, uri hano, ibaze kugira mukazana n'inyu, ntagorwa, nagorwa. Kuva nabaho nakwitonda rwose, nibwo nagira umukazana nk'uyu, umukazana unuka ku karubanda ngo ndimbwa, uko ngana gutya koko, gutya akanyita imbwa, imbwa. Nk'abantu naroha, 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 naroha. Dore umukazana, dore mbese, dore ukuntu ameze, umukazana uhagarara hejuru y'abagabo nta kuvuga. Ndebera, ndebera. Abashaka ntibashaka nk'abana. Muzehe Sekidende, Ndakumva. Ku bintu mugaragaje ko umukazana barabasuzuguye, nubwo nzi ko muri inyangamugayo, ariko se umukazana abaye yaracitswe, ubu nta kintu aba bantu bari hano rwose batangaho ibitekerezo kugira ngo umukazana n'umusaza bashwane? Bavuga batavuga, arambwira mu rugo, ntabwo yanyita imbwa ngo akagume umusaza nkanjye wiyubashye. Ako papa waciye inkoni zamba koko, uca inkoni zamba rwose, wenda byacitswe. Na Nyirakamana agana ati nabivuge niba yarigize yita sebukwe imbwa. Nyirakama wari rwose dusoreze, gira icyo uvuga rwose. Wa muntu we, ko twumiwe, abakazana b'iki gihe barananiranye. Ndebera nk'ubu umukazana w'iki gihe yakabaye kuza agasanga sebukwe ahagaze, yagasubiyeyo agafata n'agatenge agakenyera. Ndebera uko aba yicaye. Umukazana yicaye Chérie, imbere ya nta gitenge sebukwe. nakuguriye. Oya, ntimumubabarire rwose, njye Nta gitenge nakuguriye. Warakinguriye. Aha, kuki utacyambaye? Ako se nkawe, ibi nibyo bigezweho? Uragira ngo se nambara ibitagezweho? Aka niho kubera. Ukambara ugatwika. Abasaza. Ubwo nawe uramushyigikiye? Ariko se ubundi hahembwa ku isi? Ariko ubundi wowe ariko bamuzanye gute? N'ubundi uri Uyu bamuzanye gute? Manzuri yo hasi. Eh, muhungu wa, uyu muntu Reka mbahe igitekerezo cyanjye ukuntu. Ubu niwe umushuka, niwe umushuka. Reka mbabwire ukuntu nandika namukuka uko ubu ndeba uko nimero gute narapfaganye agahiri n'agahinda namukuka. Nimba agezweho se abizire. Yagezweho. Agezweho. Ariko izi nizo style zo mwamwa. Izi nizo style. Ahubwo reka mbagire inama, nanjye ndumva mwamusenda. Nimba yarakwise kuri imbwa, ariko ubundi ntabwo ari imbwa nawe gusa, ariko nanjye mumwirukane nyine, ariko nimumwirukana ndamwijyana. Uramutwara, uramutwara. Mujyana nyine se ko araba yabonaniye. Rwose umva, Yarabasuzuguye. reka mbabwire, nimba yasuzuguye papa, ubwo nanjye ntabwo yarujyamo. Papa nkukunda nk'uko ngeze akunda Imana. Mumwirukane we, mumwirukane. N'iryo jambo nakubwiye, nzahora nkubaka, nzahora nkubaha rwose. Njye nanjye Uzahora rwose wubaha imbwa. nzashaka undi. Uzahora wubaha imbwa. Papa nimba ashaka, papa nimba ashaka. Oya, oya. Uyu ni we umushuka. Iki ni cyo kibazo. Abana Papa wawe ni kugenda. umugabo, ni umugabo. Ni umugabo rwose. Ndebera. Imana. Ibibazo, ibibazo. Ndamujyana. Ariko ubundi iki cyacu kikibwira ngo Papa ni cyo guteka. Nuwa nawe nafata ibyo agende, nagende, genda, genda umukurikire.